hari inzozi umuntu arota. Hari inzozi umuntu arota zamara kurangira zikamuzanira ibintu bigera kuri 5. Muri inama nakugira muri izi nzozi, yego, ugomba kwitonda. Nuvuga ngo ni inzozi zikwereka ko Satani yihishe inyuma y'ibyo bintu. Ntabwo ari Satani uguha kurota, ahubwo ari bugufi, yihishe inyuma y'abantu bawe, inyuma ya business yawe, mbega akantu kaye kose akuri inyuma. Igihe cyose uzarota wakanga kumva ubwo buragufasha. Cyo twita fear, ubwoba. Noneho ukibaza ariko ukumva umutima wabwo burazamutse, ukumva uzamahemo. Hari n'abantu bashobora no kurota ntiyongere no gusinzira. Yego, icyo ni ikimenyetso cyerekana ko Satani akuri hafi kuri buri domaine yose. yego, So you must be careful. ugomba kwitonda. Kandi ubanza kwitonda si ukugenda gake, no kwitondera amuvoma y'umuntu wari we wese, intambuko ya buri muntu, imvugo ya buri muntu, igikorwa cya buri muntu, amakenga ku kantu akariko kose. Memo no kugira ngo urye ugomba kubitekerezaho. Icya kabiri ni anxiety, uremereye, uri trap, winjiye muri wowe imbere cyane kandi utabasha gusobanura n'amaganya no kwigunga. Icya gatatu ni igihe umaze kuzirota ukabyukira mu bigeragezo. Yego, cyane kugutuka, kukubwira nabi, ko nta bwenge ugira, nta bushobozi ugira, nta cyerekezo ugira, nta hantu ujya, mbega ku buryo ubona ko abo wabonagamo icyizere baguhindutse. Tonda umenye ngo umwanzi yamagurukiye mu nzira zose. Yego, mbwire sindenze iminota agimba ashaka kwihuta cyane buriya. Icya kane ni unhappiness, kutaryoherwa, ntiwishime, nta munezero hari. Ushobora no kuzirota ubona inzozi nziza, yego, ariko mu gihe uzisohotsemo mu gitondo hakeye kumva urabizi. Hallelujah, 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 hallelujah. Ubumwe bw'abera ministries buyobowe na Reverend Hababazi Jean Baptiste, aha amavuta akandagira amateka dushingiye ku mvugo y'ijambo ry'Imana rigaragara mu gitabo cyayo ibice 33 umurongo wa 14 kugera ku 16, hasobanura yuko Imana ivugira mu nzozi no mwiyerekwa rya nijoro abantu bashyizweyo. Bityo abaho umugambi wo gusobanura kugira ngo udatesha agaciro inzozi zawe nizo wowe. Ntaho uzatandukana n'imvugo y'Imana, wizitesha agaciro, wizisuzugura. Izigambiriye kukugirira nabi zishingiye kuri karande ufite n'Imana ibikubwira, bisenye biveho. Ibishingiye mu kuri nabyo bisenga ukiranuke. Ubumwe bw'abera ministries, buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe akore nk'imirimo, ariko duhurire mu gukiranuka no kubaka ahazaza hawe hashingiye ku nzozi zawe n'imitekerereze yawe n'ibikorwa byawe. Uruwa agaciro, uriwe, kandi uriwe n'Imana izubakiraho amateka adasanzwe. Ubumwe bw'abera ministries, umuntu arisanzura akamenya yuko Imana iri mu ruhande rwe. Shalom, shalom. Gusuje nkwifurije kugira ibihe byiza aho dukurikiye uherereye hose. Ni kumwe bw'abera ministries, amavuta akandagira amateka, ubuzima avuga ahinduka. Turashimira abantu bose badukurikiye bari mu Rwanda, abadukurikiye bari hanze yarwo, ndi kuvuga u Rwanda. Yego, turabashimiye rero mwebwe mwese mwakoze subscribe mukagura ubumwe bw'abera. Tukaba tugeze ku muryango w'abantu 87,000 birengaho. Imana yabikoze, mwabigizemo uruhare, turabashimira cyane. Tumaze iminsi mike dusoje amasengesho y'iminsi 14. Amasengesho yari amasengesho meza, abantu bagiremo ibihe byiza.
turashimira abantu bose rero bayagizemo uruhare kandi tunashimira abantu bagira uruhare muri Seeds of Joy muri gahunda yo kwita ku bana ndetse no kwishyurira mitiweli abantu batabasha kwishyurira. Imana ibaho umugisha rero, turabakunda cyane. Amazina ni Jerry, ndi kumwe na Mushumba nk'uko bisanzwe. Waramutse neza Mushumba? Naramutse amahoro, ndashima Imana. Umunsi w'ejo twashoje amasengesho 14, ariko abantu mbararikira yuko mu cyumweru cya kabiri cy'ukwezi kwa 8 tugomba gusenga iminsi 7. None icyumweru cya kabiri cy'ukwezi kwa 9, icyumweru cya gatatu tugasenga iminsi 7, ukwezi kwa 10 tugasenga icyumweru cya nyuma kuko turanze cya gihembwe. Yego, kuko ni ibintu abantu barimo bakinamo ariko bifite urwego rutari rwiza. Urabona ko imibabaro iragenda igwira, ukora arababaye, wabyaye arababaye, utabyara arababaye, uwize arababaye, utarize arababaye. Muri make urabona ko isi yarushijeho gukanda abantu mu rwego rukomeye. Niyo mpamvu y'urwego rw'amasengesho muri ibyo bihembe byose, kugira ngo tubashe kwinjira muri sisiteme neza. kuko biri kose ikikwereka nuko abakire barababaye, abakene turababaye, abashonje turababaye, abariye turababaye, abari kuri kamera barababaye, abari gukora ibiganiro. Urabona isi yose. Nahoze ngo shekeje rero ukunda guseka nicyo mpfa nawe. None nyine ubu nsekeje. Ngweho nkunda gukurikirana ibintu. Hani gahanga hari ibintu biryoshye kuwa gatandatu. Bimeze bite? No ku cyumweru. Niba ari DJ Spin, niba hari uvuye muri Uganda wo muhanga yaje hano ku kibuga cya cricket. Gerega ntabwo nagiye mu imbere, ariko ninjiye mu itorero ndamanuka njya kureba ibintu. Hano ndati set waje urabona ntabwo umwanya ari uwanjye, ntabwo byashoboka. Yego. Nuvuga ngo noneho ndagenda ndareba. Ukabona abantu nibyo barabyina. Yego. Ariko iminwa birafatanye. Ntago baririmba, ntago bishimye. Nuko bana kuririmba ni nko kurenzaho. Bundi hari ibyishimo ubonana umuntu, ukabona biri deep birava ahantu. Yego. Ukabona n'undi muntu ibintu arimo akora. Noneho ndi abantu binjira afite amatike, ndi babuze uko binjira, abaheze hanze. Iyi si ni unfair mu bandi magambo. Ubwo ntisakaye. Iyi si ntabwo mbona ifite nta munozi, nta butabera ifite. Ejo rero ho yaje n'indege yakajugujugu. Waramubonye rwose. Anamanutse ariko ubona ko nta buryohe. Uje mu ndege yavuye i Kigali nta buryohe, wateze na moto nta buryohe, uw'imodoka nta buryohe. Babuze naho baziparika, abandi babuze aho binjirira ngo bajye kuburudika. N'urimo nawe ukabona mbega no gutamporeza. Urabona ko isi yagenda itwara abantu uburyohe bwo mu mutima imbere. Yego. Kandi ugasanga n'ikintu dukomereye, turi kwamburwa amahoro n'abakayaduhaye. Iraka. Turi kwamburwa amahoro n'abakayaduhaye. Mbere yuko twinjira mu nzu, sinzi aho kandi burimo kukumva. Abakayaduhaye ni bande? Nabo mubana. Umugabo yakukubisa akabizu kwitama, akagusuhuza, ugende neza, umugore muganire. None barinjira mu nzu, avugisha undi. Umuntu wese akagira kuri telefone, ndi kuri TikTok, ndi ku wundi, yabona agakuru gacyurira nakamusendingira. Abandi wagiriye neza kubera ko utakibishoboye bakwise umugome. Kuko udagishoboye akanura kumvisa, ariko kuko bya bindi bamenyereje utakibabonera. Yaguhaye mu gihe yari abishoboye. Yego. Ariko mu gihe atabishoboye utangiye kumwita ngo yarahindutse. Ko gihembo nawe arahindutse kuko utakimuha. Ngo ninde waguhinduye? Ariko ngo nabakunteranije kandi wowe kigega cyarakamye. Bamwe ukuntu isi rwaye, ariko irarwaye pe. Nawe wari ukeneye amaboko ahubwo. Ngo warahindutse, ngo sinzi uko byakugendeke. Ngo ngo hari n'abashira isoni, ngo wasanga ari kanaka wakunteranijeho. Ntabwo ari we. Ibintu byarahindutse. Cyarahindutse. Kandi akaboko kamenyereye kumanikwa kakira. Ngo nikajya kanyurwa, ariko buriya akaboko kamenyereye kumanikwa kakira. Kumanika kakira. Kajya kemera ko wabuze icyo ugaha, kabaho ko wakanze. Twaranyanze warandetse. So rero nta buryohe
umuntu arashyiraho make-up akisiga akasa neza, ariko wareba inseko n'imvugo ukabona afite intimba. Erega hari akajambo kumukwiye kumenya, iyi si yuzuye inseko, imitima ibabaye. ubwo no gusekana imbereka. Oya, gusekana imbereka ni uburyarya. Ese amafoto y'abantu yuzuye inseko cyane, ariko mu mutima nta guseka kurimo. Urugo ruzima se, umuryango muzima se, bene bazima se, isi iragenda ihinduka. Mu kubera ko ugiye gufotora arakwereka amenyo, ariko umutima ntuseka. Biye kimwe n'intore yo ubundi tuba twigisha kubyina, badusaba kwerekana amenyo, guseka. Buryo baryo abantu berekana amenyo babyina, ntago baba baseka. Ni itegeko ryo kwerekana iki? Amenyo no kumwenyura, ko akamwenyu gaturutse ku byishimo gatandukanye n'akamwenyu kavuye mu guhisha ikikurimo. Yego. Hari umuntu ugwereka akamwenyu yakurimiye nka nyari. So rero isi iravunanye. Ikindi nenda kukubwira, ubwo nabwo natashye ntinzeho gatoya. Ngiye nsanga umuntu aricaye yashyize amaguru, umutwe mu maguru. Muceho umuvugishe, muvugishe. Numva umutima urambwiye ngo muvugishe. Ndamuvugisha amakuru, aranyiyorera. Bite ko wicaye hano? Aranyiyorera. Kagatatu aramvugisha ngo numvaga ariho nkwiye kuba ndi, ko ntahandi mfite ndi bujye. Ese wavuye? Ariko so mugabo urashaka iki wakwigendeye ko buri mugabo arwana n'ibyamuhagurukiye? Ndamugana ariko burya amaboko y'umugabo n'andi mugabo humura tuganire, niba ikibazo ufite nibi. Mugabo arabimbwira, nsanga sinuwo mu karere kacu. Ndamugana wowe nyereka icyangombwa kucyuri hano. Ambwira tumva aho kugira ngo nzamure ukuboko nica umugore, kugenda amaherezo sinzi aho nzagarukira. arimo aragenda. Ati uyu munsi kare ko bari bazi ko ntagiye mu kazi, ati nasanze hari undi muntu wantahiye urugo. Ati rero ndavuga ngo ninjiramo ndica umuntu, ahitamo kwigendera. None se urarara he? Nta mafaranga. Urarya iki se? Nta mafaranga. None se amaherezo ni ati simbizi. Ati kuko njya menya urwego rw'umujinya wanjye. Ndamuganiriza, aranyumva. Nta mafaranga nari afite, n'utu faranga dukeya. Numva kumujyana mu rugo wanjye ntibivamo. Yego. Ndagenda mukodeshereza harara, baramugaburira. Hambwa ati se amafaranga ari menshi, ntiwerara mu gitondo, hanyuma umujinya nushira uramenya icyo gukora. Ati oya, ati ntabwo ndi busubireyo. No se wakoraga iki? Ati nari umuyede. Okay, reka nzi ngushakira chance yo guhakaza. Nibura ubukora. Jojo harara bukiye mu gitondo njya kumureba. Mushakira agashamburete ka make, mwerekana hari bukore ni ngaho uruhuke. Ati nibyo, ati na telefone nayikuyeho. Nkabwira Yesu, ambwira ati kuva nakwitwaje. Ubwa mbere mbonye umuntu ngirira neza. Ariko urumva yanze gukora ikosa. Yego. Ngo yarinjiye asanga umugabo rwose gahunda irimo. Ati ntibari banakinze, ati ndebye n'amaso mpitaniruka. Ubwo urumva bari bizeye ko adahari. Ati mpitaniruka. None se bari kuva hano gutati nanjye simbizi, ati marayika w'Imana. Hanyuma se uremera ko guhindura ugakizwa? Ati simbizi. Ati kuko aya mbere bampemba ndayanywera sinkubeshye. Umujinya aracyawufite. Ariko urumva namvugishe mu gitondo arambwira ngo hari kimana igenda ikora. Ati nzakwitura ikintu ntacyo ngusabye, ahubwo nawe gumya worohe mu mutima. Yego. Umugore nakwandikira umusubize. Ati simbizi. Urumva amahirwe y'umuntu njya mbabwira buri munsi, ntagushobora kumenya hano. Yego. Kandi yego, iyo urokotse icyaha ugikore, Imana ikuramburira amaboko. Iyo ukirokotse pe, ko yarambwiye ati fata umuhoro, mfata umwase, ati numva ngiye kandi ntaza honge. Ati rero bunyiriyeho nicara hano. Ahitamo kwigendera.
yakoze neza. ndamutwara nyine agahanga hahenda mushakira shambure mubwira uko baharara ati n'ubwa mbere mparaye mubwira uko bakora ibyo kurya fagitire ndayishyura nta kibazo mu gitondo turabonana. Mbere y'uko nza akazi nagiye kumureba mu gitondo baza nti hanyuma ati n'ubundi akazi kajya karubuye dese nize ni sawa nta kibazo ndabigushakira. Ati ndarara he wigira ikibazo nabyo birara ndagushakira kakamatera gato ntago nagushakira kinini. Ugira ngo nuko afite amafaranga se? Oya no mutima. Cyane kuri nayo nakennye pe. Ariko kuko Imana yabonye neza ko uwo mugabo yasimbutse icyaha. Nukuri iyo usimbutse icyaha cyakwipanze imbere. Ndabizi hari abagabo batakwihangana agahita yica umuntu uwo mwanya. Bya bindi Yesu yavuze ati dore ibyaha byitugatugiye ku buryo babateye agahinda. Agiye guhahuzanya ihaho usanze umuntu yakwinjiriye mu cyumba ari muri izo gahunda ntacyo umuntu yakuburanye. Murankurikira? Ndagukurikira. Kuko hari abantu basambana kuko babuze uko bagira kugira ngo babeho. Nabyo ariko birabagaruka. Hakabaho n'abandi bantu basambana kuko bagira umutima woroshye babaterete bakumva yapfa kubyemera. Hakaba n'abandi bantu bikorera ingeso ya karande. Umuntu akafite mu buzima ariko rugingo rwamunaniye kurutegeka cyane bibaho. Buriya nawe ufite ibyo utegeka afite ibyo ntegeka. Yego. Ariko hari abasha gutegeka bigira gutya biri buntegeke. Rero hari uhura n'akaga ko gutegekwa n'irari. Kandi we no muntu yamaze kubikora yicuza nyuma. Yego. Hari ugeze kumbwira ati ngewe nta kuntu umuntu yasaba ibintu mbifite kandi shaka ibyo afite ngo mwangire. Ati nibuka ko ari icyaro ko tubivuyemo. Aramwihera cyane. Naramuyoboye ati nimuzantenga mu ruhe. Twagezeho gutenga turabyihorera turamureka. So rero kugira ngo karagaciyemo. Yego. Ariko ngaruke kuri iri jambo. Niba umuntu akoreshwa icyaha n'intege nke agakoresha icyaha na karande agakoresha icyaha n'ubukene ntugafate ngo uhondagure uhindure umuntu umwanda umutukagure. Ahubwo hagarara mu ntege ze nkeze umushyigikira umuti n'iki twakora kugira ngo bihinduke. Naho nashaka gusoreza. Yego. Uhita ujugunya ngo mu izina rya istoka dayimoni oya. Kuko uwo mugabo naramuretse aracururuka ariko mubikiye akabazo buriya kandi uyu munsi ndakamubaza cyangwa ejo. Hondi ramusozo hora guterera go kawurangiza cyangwa horanaga excuse zo kunaniwe. Haboneka abahungu batananiwe. Rega nzabimubaza giye bafite umwanya. Hari umuntu hari abantu bibwira ko batabonetse nta basimbura bahari. Na Messi mu kibuga baramusimbura. Yego. Rero utangiye wibuza imyanya winyuziye kandi uzakarwara kuwo muri kumwe. Hari abandi bafite imyanya rero bagomba kuyikoresha neza. Ninde wakinguriye Satani rero ubwo? Ubuze urakumva? Ndikukumva. Rero nta kuntu wakingurira Satani yakwinjira ngo ujye kurakara. Kandi ari we wamukinguriye. Kuhora wibuza winaniza wirushya wigira gute kandi uziko mugenzi wawe iyo mara ariyo yemera. Bati giyewe mu rugo hari byose nazanywe nawe ibyanzanye ibyamuzanye ukabimwima ko yaje aryanywa ntacyo yabuze mu rugo. Kusetse none se ndasetse. Oye umuntu yaje aryanywa ararana heza yaje gushaka ibyo bintu urabimwimye hora umubwira ngo ndananiwe ndarushye simpari buretse niki. Sawa hari abajene bafite umwanya hari abakobwa cyane bemera bagahimba n'uwo mwanya. Mugabo umugore tekereza kangahe ibyo wimana hari abandi babifite. Kandi ubifite mutarasezeranye abitanga nk'ubyikuraho kugira ngo akwemeze yakuvanaho burundu. Noneho ndavuze ibintu byinshi. Nta pozisiyo yakwangira. Reka cyashaka nuko amugukuraho ukahava nyine. Kandi we nubwo wabikora nabi wabikora iminota mike aragushimira.
kuko bashaka no kuyakurura amarangamutima yawe ayatwara yikubira. ati umuhanga urabizi ati ahubwo niwe wari ati ubundi niwe wanjye none narabuze kumbi ntabwo ari byo ahubwo ni kofi yawe n'umutima wawe. Yego rata. Hanyuma rero hari inzozi umuntu arota. Hari inzozi umuntu arota zamara kurangira zikamuzanira ibintu bigera kuri 5. Muri inama nakugira muri izi nzozi. Yego. Ugomba kwitonda. Uvuga ngo ni inzozi zikwereka ko Satani yihishe inyuma y'ibyo bintu. Ntabwo ari Satani uguha kurota. Ahubwo ari bugufi yihishe inyuma y'abantu bawe, inyuma ya business yawe, mbega akantu kaye kose akuri inyuma. Igihe cyose uzarota wakanga ukumva ubwoba buragufasha. Cyo twita fear. Ubwoba. Noneho ukibaza ariko ukumva umutima w'ubwoba burazamutse, ukumva uzamahemo. Hari n'abantu bashobora no kurota ntiyongere no gusinzira. Icyo ni ikimenyetso cyerekana ko Satani akuri hafi kuri buri domaine yose. So you must be careful. Ugomba kwitonda. Kandi wanza kwitonda si kugenda gake, no kwitondera amavoma y'umuntu wari we wese. Intambuko ya buri muntu, imvugo ya buri muntu, igikorwa cya buri muntu, amakenga ku kantu akariko kose. Nemo no kugira ngo urye ugomba kubitekerezaho. Icya kabiri ni anxiety. Burya anxiety igira nk'ibintu byinshi. What is anxiety? Ni ukwigunga, ni uguhangayika, ni amaganya, ariko ni ubwoba buremereye. Anxiety cyane cyane ko ni uguhangayika, ubundi kwigunga, ubundi ni amaganya, ariko hakabaho n'icyo twita ubwoba buremereye pe. Iyo anxiety iyo umaze kurota inzozi ukumva ugize umuhangayiko, kabone ni n'inzozi nziza, ariko ukumva urahangayitse, ukumva amaganya, ukumva umutima uraremereye, ukumva nta byishimo, mu kanwa ntiharyohewe, ukumva urahangayitse muri wowe imbere, yaboneka. Ariko cyane cyane iyi anxiety akenshi kuba bana mu rugo haba hagiye kuvukamo polemique muri bo, kudahuza. Fundi njya nibaza n'akabazo ariko abantu badahuza mu bitekerezo ntibahuze mu kazi, bahuza gute kuri gahunda? Nyirabugenge n'ubugenge bwayo. None se ko nyirawe bikorwa n'urukundo cyangwa umwe n'ukwivura ibimugoye? Wasanga ari ukwitora umutwaro umuremereye. You never know. Ndimba byavuye ku rukundo, sheri ishushu iri gutemwa. Kibaza ibintu byo guhangayika. Rero izi anxiety akenshi kunze kuza mu nzozi zishaka gusenya urugo rwawe cyangwa se guhagarika mariage wateguraga. Aha rero uba ugomba kwibaza kuki amaganya njeho. Uyu muhangayiko tuvuga ntabwo ari umuhangayiko woroshye. Ni umuhangayiko uri deep, uremereye, uri trap, winjiye muri wowe imbere cyane kandi utabasha gusobanura n'amaganya no kwigunga. Icya gatatu ni igihe umaze kuzirota ukabyukira mu bigeragezo. Cyane cyane kugutuka, ukubwira nabi, ko nta bwenge ugira, nta bushobozi ugira, nta cyerekezo ugira, nta hantu ujya, mbega ku buryo ubona ko abo wabonagamo icyizere baguhindutse. Tonda umenye ngo umwanzi yamagurukiye mu nzira zose. Mbwire sindenze iminota agimba ashaka kwihuta cyane buriya. Icya kane ni unhappiness. Kutaryoherwa, ntiwishime, nta munezero hari. Ushobora no kuzirota ubona inzozi nziza, ariko mu gihe uzisohotsemo mu gitondo hakeye ukumva urabihiwe pe.
ubuzima burakubihiye, abantu barakubihiye, nta kintu wumva ukeneye, nta muntu wumva ukeneye, nta muntu wumva ushaka, mbega ukumva waryama kandi nabwo ntusinzire, ukuraho telefone, ukuraho radiyo, ukumva ubuzima burabishye pe. Uno muntu nawe aba agomba gushaka kwasenga Imana. Ni ibitero. Ahangaha bisobanura ko abo wari warahaye icyizere muri wowe bagiye kuguhinduka kandi bakuzanira akaga, ukumva uragowe. Turabafite. Bibaho. Genda bagira uwizera muri iyi minsi bo ntabwo. Ndi kuvuga nyine mu buzima bwose umuntu abayeho mu myaka mikuru, ndizera ko ntawe utaragira. Hashobora kuba hari ubafite, hari uwabagize, hari n'uzabagira. Ariko njyewe ntabwo bikunda. Njyewe ugitangira kuvuga ubundi inyuguti ya gatatu itimubwira misiyo yawe, ikikuzanye, ikikugenza. Iyi nyuguti ya gatatu ntabwo ari interuro ya gatatu. Inyuguti icya mbere uko turamukanya, kabiri ukuntu nyinjirira, approach, akakwinjira uvuti nawe ntatandukanye n'abagiye. Uhorana amakenga mbese. Nabwiye ngo indyarya ibiri ziraranye bucya nta yenzi neza. Ati uretse gato abana bwajya guca ati dore watinze hakeye ariko kandi mu mahoro nta rusa. Hanyuma rero icyanyuma cyo cya gatanu ryararigure tubyite ngo ikira ni ukwicuza. Regret. Sire kwicuza, kwigaya, mbere kuki nabikoze bino bintu, kwishinja amakosa, kuki byabaye gutya. Rero igihe urose inzozi bwacya mu gitondo ukumva uri kwishinja amakosa muri wowe, imenya ko atari ko kuri, ahubwo ni Satani biri hehe, biri inyuma. Wari uzi impamvu Satani akora gutya? Abagira ngo akumvishe ko n'ubundi uri umunyamafuti ntaho uzagera. Tumundi se wabikoze ko ari byo wirirwamo. You are loser. So Imana rero ibaha umugisha, bigomba kubyitondera. Ubwoba, anxiety, temptation, unhappiness and regret ni imwe mu byerekana ko umwanzi ari inyuma y'izo nzozi, kugira ngo zidasohora agutera ubwoba, uhahamuke, ucike intege, wumve urabihiwe. Umuti nta wundi ni uwo guhaguruka ugasenga, uwashaka ukanahamagara. Twese uko turi siko twahawe imbaraga zimwe cyane, ariko hamagara bagufasha. Mu izina rya Yesu, amen.